Ibihe byiza kuri uwo dukurikiye muri iyi video reka turebe ibyo kunywa cyangwa ibinyobwa umuntu wese wa diyabete agomba kunywa kugira isukari ye isubire ku murongo. Nzi ko abantu benshi bivuza diyabete bagafata imiti myiza cyane ariko bagatangazwa n'uko isukari yabo ihora iri hejuru bakamuhindurira imiti n'ibindi, ariko ibi byose ugasanga umuganga uri kukwandikira imiti ya diyabete ari kukwandikira imiti ariko ntabwo ari kukwigisha ibyo ugomba kurya, ibyo ugomba kureka, iyo ugomba kubirira kugira isukari yawe isubire ku murongo. Ni nacyo kibazo usanga abantu benshi bari kukubwira ngo iyo urwaye diyabete ntabwo urya isukari, iyo urwaye diyabete ntabwo urya ibi, ntabwo urya ibi, ariko n'ibyo bari kukubwira ngo urye ntibakubwire ugomba kubirya ryari, urya ibingana iki muri ubwo buryo. Niyo mpamvu tuguhitiyemo uyu munsi turavuga ibyo wanywa, ariko ubutaha tuzagenda tuvuga ibyo warya n'ibyari wabirya kugira isukari yawe isubire ku murongo, ariko nanone bitabujije ko n'abandi bantu batarwaye diyabete babinywa kugira batazarwara diyabete nyine bayirinde. Je nitwa Dr. Safari Bizimana, mbashimiye ko mudukurikiye. Nimba ari ubwa mbere ubonye video zacu kanda kuri subscribe, ukande kuri like. Nimba hari ikibazo ufite ucyandike muri comments turaza kugusubiza. Icya mbere ukwiye kumenya ni uko umuntu wese urwaye diyabete agomba kunywa amazi menshi. Kubera ko amazi menshi ni uko iriya sukari yawe kugira igabanuke, imwe mu nzira ikoreshwa mu mubiri wawe kugira isukari igabanuke ni uko umubiri wawe ukoresha impyiko, kandi impyiko zikoresha amazi agatuma ya sukari yawe iyonga maze ukajya kunyara. Niyo mpamvu umuntu urwaye diyabete agomba kunywa amazi menshi kugira ayo mazi asohokane n'isukari, isukari yawe isubire ku murongo. Kandi urabizi ko hari imiti myinshi nka za dapsine n'indi miti myinshi ituma impyiko zawe zisohora amazi menshi n'isukari nyinshi. Urumva rero iyo unyweye amazi menshi uri kunywa n'iyo miti bituma isukari yawe isubira ku murongo vuba vuba, kandi umuvuduko wawe w'amaraso ntuhungabane. Urumva rero amazi niwo muti wa mbere wakagombye gutekereza igihe uri kwivuza cyangwa ushaka gukira diyabete. Ikindi cya kabiri ukwiye kumenya ni uko usibye aya mazi ugomba kumenya ko diyabete, cyane cyane diyabete abantu bakunda kurwara muri iki gihe ari diyabete y'ubwoko bwa kabiri iterwa na resistance kuri insuline, ugomba kunywa icyayi bita thé vert. Iyi thé vert ituma ya resistance kuri insuline igabanuka, bityo rero bigatuma ya sukari yawe yinjira mu tunyangingo, yakwinjira mu tunyangingo mu maraso ikagabanuka, ibibazo bigahita birangira. Urumva rero uba uri kwigora kunywa amazi, ukanywa amazi menshi, si amalitiro 3 ku munsi se cyangwa 2 n'igice, hari ikigoyi. Ntabwo ari ukukubwira ngo ugotomere litiro imwe mu gitondo ngo indi litiro ku manywa indi nimugoroba. Oya, ntabwo ari ibinini baba bari kuguha, baba bakubwira genda usomaho gake gake. Okay, usome nk'aka mu gitondo, saa 4 usoma kandi, saa 6 usoma kandi, saa 8 usoma kandi, saa 10 usoma kandi, urasanga umunsi wose urangiye unyweye ya malitiro 2 n'igice. Kandi ibi ngibi bikagufasha ari na kuri gusohora ya amasukari akagabanuka, ubuzima bwawe bukagenda neza. Hanyuma ukibuka mu gitondo ukanywa ya thé vert yawe. Okay, thé vert ukayinywa, ku manywa ukanywa thé vert, maze ugasanga umwijima uri kuwufasha, umubiri wawe uri kuwufasha kugabanya resistance kuri insuline, maze isukari yawe ikagabanuka. Ikindi ugomba kumenya, ushobora kunywa ikawa. Ikawa ntabwo bakubwiye ngo uyinywe nijoro, kuko iyo unyweye nijoro bituma udasinzira neza, nanone bikaba byaguhungabanya. Ariko nanone unyweye ikawa mu gitondo, ukanywa agakawa mu gitondo, agatasi mu gitondo, saa 2 ukanywa kandi, saa 3 ukanywa nka butatu, byo byonyine kubera ari amapolyphenol aba muri iyo kawa atuma umwijima wawe ukora neoglycogenese neza. Ibi ngibi bikaba byagufasha kugabanya isukari mu maraso. Urumva rero hari ibintu byinshi wowe utekereza ukagira ngo ni ibitangaza, kandi ari ibintu ushobora kwikorera iwawe mu rugo mu buryo bworoshye cyane bikagufasha. Ikindi ni amata. Amata urabizi, iyo unyweye amata, inshyushyu, ikivuguto n'ibindi biba birimo isukari, sibyo? Kandi ni lactose. Ariko ushobora guhindura ukanywa amata ya soya. Amata ya soya nta sukari ibamo, sibyo? Amata ya soya nta sukari ibamo, amaphytoestrogene habamo n'ibindi binure byiza cyane cyangwa amavuta meza cyane. Urumva rero ushobora gufata amasita ya soya ukayasimbuza ibyo bivuguto n'ayo mata y'inshushu uri kunywa, maze bikaba byagufasha. Okay, urumva ibi ngibi usibye ibyo, ariko ushobora kongeraho icyayi cya
hibiscus. Icyayi cya hibiscus kizwi ko usibye ko kigabanya umuvuduko w'amaraso ariko kigabanya na cyongera sensibilité kuri insuline, bikaba byatuma isukari yawe igabanuka. Urumva rero ibintu byinshi ntabwo bipfira ko ngo bihenze, ntabwo amazi yarahenze, reka reka. Te vert cyangwa green tea irahenze, reka. Ikawa irahenze, amata ya soya arahenze se, ariko ibi byose yaba hibiscus nta gihenze. Ariko ibyo byose kubera ko utabizi, kubera ko batabikubwiye aho baguhaye imiti ya diyabete, ugasanga umuntu akageraho anicwa na diyabete neza neza. Ukicwa na diyabete kubera iki? Kubera ko wamaze igihe kinini uri ku miti ariko ukibagirwa ko muri icyo gihe wagomba kuba uri gufata imiti, uri kwita no ku buzima bwawe, uri gukora hygiene alimentaire. Okay? Ugafata imiti ukanywa amazi menshi, ugafata imiti ukanywa ka green tea, ugafata imiti ukanywa gakawa, ugafata imiti ukanywa amata ya soya, ugafata imiti ukajya unywa icyayi cya hibiscus, kandi ukaba wabipanga mu gihe cy'icyumweru, ukavuga uyu munsi ni umunsi wo kunywa amazi, buri munsi ugomba kunywa amazi nta bindi, ariko uyu munsi ndanywa te vert, ejo nzanywa ikawa, umunsi ukurikiyeho nzanywa amata ya soya, umunsi ukurikiyeho nzanywa icyayi cya hibiscus, ukagenda usimura, ari nako uri gukurikiza regime. Regime ikintu aho igorera abantu ni uko bakubwira regime restrictive, regime ngo uzareke kurya isukari, uzareke kurya, bakakubwira ibyo kureka ariko ntibakubwire ibyo urafata. Ukibaza okay, ko bankwiye ku bintu byose ubwo nzabaho, wakumva nta kuntu uzabaho, ariko byose rero ukabirya, wabirya bigahita bikurangiza. Urumva rero uba ugomba kugenda buhoro buhoro ugafata regime, ukanywa imiti, ariko regime ufata tuzayikubwira mu bihe biri imbere, kuko ubu ngubu video ni iminota 10 gusa. Tukaba tugushimiye ko wadukurikiye, twongera kukwibutsa gukanda kuri subscribe, ukanda kuri like, kandi wibuke ko dufite channel ya YouTube yitwa Baza Muganga. Wajya kuri YouTube ugakanda kuri Baza Muganga, kandika ugakanda kuri subscribe. Wibuke ko dufite nanone channel ya YouTube yitwa Muganga Nipe Shauri. Uzi Igiswahili cyangwa ushaka kumva ibyo tuvuga mu Giswahili, wajya kuri iyo channel ya YouTube Muganga Nipe Shauri, ugakanda kuri subscribe, ukareba izo video, n'ubundi nawe utaha. Bye bye.